Ureba uno muntu, urabona atari mwiza? Simona ari umuhungu se? Mama, ni umuhungu. Reka nkubwire, uyu muhungu yambwiye ngo arankunda, nanjye ndamukunda, yansabye ko tuzabana nawe, nabyemeye. Mama, si mwiza? Hari ikibazo? Hari umuntu njyewe na postinze ifoto yawe kuri profile yanjye, none umuntu arayibona, aragukunda, ariko azi ko ari nyine, azi ko uri njyewe, kandi nanjye uriya musore naramukunze. Ariko mbabarira umfashe, niwe muntu wenyine ushobora kubimfashamo. Kuki? Mbabarira umfashe, uriya muntu ndamukunda. Gusa mama, ibi bintu ntazabimenye. Mva, wowe bimparire. Kandi byanshimishije uburyo mwanyakiriye. Iwanyu ni heza, hari amafu. Twari dukunda kwakira abashyitsi. Wanjye uhita akomerekereze, hari utwo mama yari yambwiye gukora ngiye. Ni Njyewe nitwa Simbi. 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 Byari binyuma. Nta kibazo, ndaguherekeza. Sawa rero, ngana kundengereza irembo, nanjye nsigare mu two mama yambwiye kumukorera. Nta kibazo. None se? Reka nguherekeze, nta kibazo. Sigare neza. Nta kibazo, arasigara neza. Sawa sawa. Mana, kuva nabaho nabonye umukobwa uko ataraboneka, ariko uburyo nabaganirizaga nabonaga murumuna we asa nkaho nawe yankunze, ariko njyewe ntabwo nabimwitayeho, yireberaga Yvette wenyine kuko niwe wari wanjyanye. Yvette ni umukobwa mwiza bikaze. Ese ubwo mwana mufite iyihe gahunda? Gahunda nta yindi, gahunda ni ugushaka, ariko nkaba mfite ikibazo kimwe. Ikihe se kandi? Urabizi umukecuru ari mu cyaro kandi arenda kuza. Maze iminsi mfite crise, nawe urabizi, ntako nimereye pe. Sinzi rero ahantu nzamushira. Njye nagira ngo ngire inama, ubu nzabigenza gute koko? Ariko mama wawe ni umuntu mwiza pe. Ikindi kandi n'iyi nzu ubamo njye mbona ari nini, njye ndumva yaza mukayibanamo. Ikindi kandi ukamwereka n'uriya mukazana we. Okay, none ndumva nta mpamvu yo kugira impungenge. Ariko njyewe ntabwo nzabyemera, Ntabwo Iki se kandi nabyemera. noneho? Data yaba yarapfuye nk'imbwa kandi yaratubyaye. Njye ndashaka kumenya umuntu wishe data, niba atakinariho, n'umwana we akazabiryozwa. Kubona na mama ubwe nta kintu bimubwiye. Ah, nyine mama yarabyihoreye, nawe ushatse wabyihorera, undi si ibyo ni kimwe. Njye ntabwo nabyemera. Biriwe mama. Niko muko kugeza wabujije Muneza kuza hano, kandi uzi ko twari twamwiteguye. Mama, njyewe numvaga ntameze neza. Mama, ntabwo njye nari meze neza. Wewe uri gukwenyuka hariya muri salon, reka sinakubwira, wavuze wagize gute mwicaranye n'abandi ngo ntabwo wari umeze neza, kutaryamye se? Ese ubundi reka mbabaze, uriya muhungu nabonye mwari muri kumwe yari yaje gukora iki hano? Ni uwa hehe? Mama, uriya muhungu n'uwo twiganye, twariganye. Ngiye yansabye ko aza kunsura, ndareba mbona nahura na Muneza biza kuba bibi, niyo mpamvu namubujije, ambwira ko ariko azaza ikindi gihe, nta kibazo. Hanyuma kuki se wabwira ishyano ngo rimuherekeze? Ntabwo se mama, simbwiye ko ntari meze neza? Kuba narasabye Yvette ngo amumerekeze, ubwo ni ibintu bikomeye koko? Mundebe hano mbabwire rero, mundebe hano, nta wundi muhungu ushaka hano uza gukomanga hano Mama. atari nde? Atari Muneza wenyine. Ikindi wowe Yvette, urabizi ibyo twavuganye, ugomba guhora ubitekereza iminsi yawe yose. Ikindi wowe wicara ubizi ko nta wundi muhungu ushaka hano atari Muneza wenyine. Ariko ubundi wowe ko warambwiye ko uza uri Sinzi byagenze, nari nzi yuko ari buze gukanguka, buriya wenda naramuhaye umutima ukeya ariko utanze. Amuhaye, urumva uri kumbwira mu mutima ukeye, utangiye kwica deal. Njyewe ibintu nshatse nabiva, utangiye kwica deal ku munsi wa mbere. None se njyewe nari nzi yuko ari buze, nari nzi ko yasinziye nyine, buri butanze mu mutima mwinshi. Ariko rero buriya icyo mbwira, umva, nubwo mama yavuga ngo iki, uriya mutipe naremeye, nabonye ari mwiza, aritonda, abantu wa mbere. Wowe nabyize, uriya muhungu ni mva, naramukunze, mva ndamukunda. Ntabwo ushobora mama. Ndamukunda, ndamukunda cyane, mva ntabwo namureka. Uriya mutipe ni mwiza, nawe waramubonye. Urumva rero uwawe, urumva warabyiyemeje ko ari uwawe. Uriya ni uwanjye. Shangiye, nta mahirwe mbihaye. Kubera? Icya mbere waramubeshye, umunsi yabimenye bizagenda gute? Ikindi, ese ubundi icyagutandukanyije n'abandi bose, b'abandi bose uzi, hari aho waba waragihambye? Basi tumenye ko wagishyinguye, nta kizagaruka. Ibyo umva, ibyo ngibyo ntabwo kubyumva, ibyo nta n'ikintu na kimwe bimbwa. Uriya wenda nakwemera nkapfa, uriya nzamugwa inyuma, uriya sinshobora kumubona. Ibyo mwirirwa muvuga ngo icyantandukanye ni iki se? Cyadutandukanyije ikibazo se ni mva, uriya sinshobora kumubura. Umva Ive, ni ukuri byarambabaje uburyo natashye utanamperekeje n'iki, kandi ari we nari nje kureba cyane. Ariko nyine nta kundi, narabyakiriye. Gusa byaranshimishije nanone ko mwanyakiriye neza. Byaranshimishije. Gusa igisigaye, ubu rero nanjye ubutaha ninjye ngiye kubitegura, namwe mugomba kuzansura, sibyo? Okay, sawa. Umva mwana wawe, impamvu nkubwiye ngo mwicare iruhande, ndakwiyamye, ndakwiyamye. Buri munsi nkubwira ntiwumve wa mukobwa we. Ndakwiyamye, sinshaka uriya muhungu, uri kunyumva? Ikindi, sinshaka ko ugomba kwivanga mu byanjye n'inshuti zanjye, uri kunyumva? Ariko mama, kubera iki ngiye utamuha uburenganzira ngo nanjye nkunde uwo nshaka, ngo nanjye nyine njya aho umutima wanjye umbwiriza kujya? No kubera iki? Kubera iki ntaguha uburenganzira kugira ngo bigende gutya? Mwana wa, ni birebire, mbikuramburiye imbere nta nubwo wabasha kubyakira, uri kunyumva? Urashaka umugabo? Ndamushaka. Ngiye kuguha amahirwe ya nyuma, ariko wabanje kureka uriya muhungu. Reka nguhitiremo niba ushaka umugabo. Oya mama, ntabwo byashoboka ko mpitiramo. Ngiye nkunda Bruno, nkunda Bruno n'umutima wanjye wose. Kubera iki ushobora kumva yuko nakunda umuntu nshakiye? Ni ukubera iki? Ntabwo ushobora kumpitiramo. Uremera ko ndi nyoko nakubyaye? Uremera ko nakugiriye ku gise? Urabyemera? Reka nguhitiremo rero. Nimba ubyanze mu matwi yanjye, sinzongere kubyo mbikubwiye inshuro nyinshi, byabaye nk'indirimbo hano, sinzongere kubyumva. Ariko mba reka nkubwire ijambo rimwe: ijosi rirerire n'ijosi rigufi yose ahindukiza umutwe. Ye, Ive, garuka hano, garuka hano, garuka hano nanjye nkubwire. Inuma y'u Rwanda yatumyeho iy'i Burundi, irayibwira ngo guguga. Uzi icyo bisobanura? Huguha, uri kunyumva ko kameze? Mvegera se ugende, mvegera ugende. Shh! Urandebeye koko? Uriya mwana asigaye mbwira ntanyumve, ikindi akanyurira, akambwira amagambo ari kundya mu mutima koko, naramubyaye njyewe. Ni karibu. Uraho neza? Yvette, muhawe ikaze iwanjye. Ndishimye kongera kubabona. Murakoze cyane. Ko hano nta n'amayobera ahari? Ntabwo wayoberanye cyane. Mu by'ukuri ntabwo nari nzi ko Yvette yakwemera kuza mu rugo iwanjye. Kubera ise, kubera iki? Ikigaragara ko ni umwana mwiza, yarabyumvise. Aduka ndishimye cyane. Ntaherwa uko wabivuze, ntabwo ari umwana mubi nubwo mbona gituje cyane. Ive hano no kwisanzura ni nk'iwawe. N'ubundi aratuje, nawe nyine aba ari aho ngaho yicecekeye gusa. Ahubwo ugomba kumwigisha kuvuga. Cyangwa ngewe nzakwigisha, sibyo? Oya, nzamwigisha. None se twabazimanira iki? Murafata iki cyo kunywa? Ngenda nywa amazi ariyo munzanira. Amazi nta kantu se, akantu ga ujya unywa agahiye se? Ni amazi gusa. Wowe? Njyewe nzanira ikintu cyose wamuhitiramo nyine, icyo ushaka uba aricyo nzanira. Hano muba muri kuncanga. Ok, sawa kazi. Urabyizeye ko bizacamo buriya? Bizaca, bizaca. Sire ko nta nkurikizi. Nta kibazo, bizaca, ndabyizeye. Bana banjye, murabona yuko hasigaye igihe gito cyane tukuzuza imyaka 3 yose papa wanjye amaze kwitaba Imana. Ese ni iki mumutekerezaho? Ni iki mutekereza ku rupfu rwe? Ese ubundi mama, umuntu wishe papa, kubera iki batamukurikiranye ngo ahanwe, bamujyane mu butabera nyine aryozwe ibyo yakoze? Ni ukubera iki? Amakuru mfite ni uko ngo uwo muntu ari hanze yabaturutse akagenda. Ahubwo si koko birashoboka ko umuntu w'umuhemu nkuriya wakwica umuntu w'inzirakarengane nkuriya ashobora kwica umuntu akabura agatoroka akagenda? Ntabwo byumvikana. Ahubwo bana, bareka mbabazi, nk'umuntu wishe papa wanyu aramutse aje akavuga ati ndashaka kugira ngo mbahereze inzu, cyangwa abahe amafaranga, cyangwa abahereze n'ibindi byinshi, mbese bindi, ati ntuzongere kunkurikirana, mwabyitwaramo mute? Inzira njye mubwire ukuntu mbyumva. Ikintu icyo ari cyo cyose yaduha, ntabwo nshobora kubabara umuntu wishe papa, nubwo yazana iki, ku buryo ndamutse n'ikintu cye nariye kimuturutseho nkabimenya ko ari we wakimpaye, ntakibuka. Ni ku isi nawe ni kubyumva nka murumuna wawe. Nibyo kabisa, papa nta kintu na kimwe atakoze ngo adushimisha, turera tugeze aho uzi yadusize tungana turi inkumi. Ntabwo bishoboka ko rero nshobora ngiye gufata ingurane y'ubuzima bwa data, mfate impongano y'icyaha wishe data, ko naba nkwaye amaraso ya papa. Sinshobora kubikora. Ndumva bikomeye. Ngaho nimugire mwitunganye, mugende mujye gushaka indabyo zo gushyira ku gituro cya so. Ese mama, waretse bazatumira Bruno akaza kwifatanya natwe? Ye Bruno, uriya muhungu simukunda rwose, ntuzamuzane, ntabwo mbishaka. Ese mama, kubera icyo Munyaneza we wamwemereye ko azamuzana? Nakubwiye ngo sinzongere kumva uvuze gutyo, uri kunyumva? Nta soni, Bruno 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 mu matwi yanjye buri munsi. Nakubwiye ko ntazongera kumva iryo jambo hehe muri aya matwi. Nanga ko mbabwira ntimwumve. Nimugire mwitegure mujye gushaka indabyo zo gushyira ku gituro cyangwa mubireke.